Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Rwoga. Mu rukerera rwa mu gitondo humvikanye inkuru idasanzwe, ni inkuru y'incamugongo aho mu ishyamba rya Nyabisindu hagaragaye umugabo rugeze mu kigero cy'imyaka 24 maze bamusanga yimanitse mu kagozi yapfuye. Birakekwa ko ngo uyu mugabo yaba yiyahuye. Bamwe mu baturage babonye inkuru bwa mbere bavuga ko mu masaha mu gitondo bazanye inka kuzahura muri iri shyamba, ariko ngo bakigeramo baza gukubitwa n'inkuba aho ngo babonye uyu mugabo yimanitse mu kagozi yapfuye. Ko ngo ngo bikekwa ko ngo uyu mugabo yaba yiyahuye, ngo ntago ariko babibona kuko ngo ibimenyetso bigaragaza umuntu wiyahuye ngo ntago ari by'uyu mugabo yarafite. Uyu mugabo ngo yaje kwimanika mu kagozi ariko ngo ibirenge baza kwibona biri hasi y'ubutaka, ndetse ngo n'urufuzi rugaragaza ko ngo yaba yiyahuye, bakavuga ko ngo ari n'indi bimenyetso bigaragaza umuntu waba wiyahuye ariko ngo uyu mugabo ntabyo yarafite. Abaturage rwihariye nyine uwo mugabo twamushije bwatuganira none tubona uri wa muntu amanitse bamuzike turare uramo urasa umuntu yewe ndabona uri yari umuntu nanjye ngende bike saga none se ntabwo nta gikomera afite ntabwo bamukubiza niba ari amamukubise niba ari ukumuhotora ariko no turebye no mu ijosi nta bikomere bihari rwose abadendetse hejuru wenda none we ahagaze ku butaka hasi yaba yiyahuye kuko bamuziritse ikiziriko kijya iperereza rigakorwa, inzego z'ubutabera zahageze, iperereza ritangire barebe umuntu wishe uriya muntu, bavuge n'icyo bapfaga, bagende babashyire mu igororero babagorore. Biriya abantu benshi biyahuye twarababonye, leta ibakuramo umugozi bameze gutya, ntabwo bibaho ko umuntu yakwiyahura ngo yambare n'impanuka. Ntabwo ndeba ko yiyahuye kuko umuntu wiyahuye ataritabapfa, urufuzi rukaza ndetse no kwinyara no kwinyarira, ibyo byose nta bimenyetso bihari. Noneho kuba yakwiyahura akaba ahagaze ku butaka kandi umugozi unagana hejuru, iperereza tugaperereza umuntu iwabo ndetse tukaba twamenya n'abamuhotoye. Izi mpungenge aba baturage bari bafite batuye muri aka kagari ka Rwo zaje gukurwaho ubwo hagiraga inzego z'umutekano ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB babwiye abaturage ko nta mpungenge bagomba kugira ko nta mugizi wa nabi wigeze wica nyakwigendera, ngo ahubwo ngo niwe wafashe umwanzuro ugayitse maze yimanika mu kagozi ariyahura. Nzasabimana Samuel umuyobozi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu karere ka Ruhango atanga ubutumwa mu baturage, yasabye abaturage ko ngo ikibazo cyose wakagize utagikemuza kwiyambura ubuzima kuko ngo nta kiwuhinduye ahubwo ugiye kurushya abasigaye. Twese turababaye ko twatakaje amaboko ariko abantu nka batanu nahuye nabo bambwiraga batafande umuntu bamwishe baramumanya. Icyo nacyo dukwiye kuba twibaza tuti ese koko bamwishe cyangwa uyu mugozi ko yawugezemo ati yawuzanye bawumuzanyemo cyangwa yawizanyemo, sibyo? Ntimufite amatsiko? Icya mbere nabatangariza ni uko uriya muntu mwarimu wayobewe ko yitwa Nkundineza Charles, ni umuhungu wa Musabyimana Rosa, usabye imfura Rosa, bari batuye Bweramana Rubona Ntosho. Amakuru y'ibanze agaragaza ko yari umunyonzi hariya mu Ruhango. Hanyuma ubwo dusigaje iki? Kumenya uko yahaye. Amakuru y'ibanze aragaragaza ko nta muntu wamuzanye hano yahizanye. Waba ufite ibibazo se biruta iby'abandi babayeho? Hari utihanganira ibibazo? Ubwo buzima bwo kutihangana ntabwo bukwiye umunyarwanda cyangwa umunyaruhango, sibyo? Ibibazo ufite uyu munsi ejo birabite birarangira. Hari n'uza kubona adafite ibibazo ejo akazagira ate?
akazabigira umurambo wa nyakwigendera kugeza kuri ubu isujyanwa mu bitaro bya Kinazi kugira ngo uje gukorerwa isuzuma nyamara inzego z'umutekano by'umwari ku rwego rw'ubugenza cyari bu muri aka karere ka Ruhango nirushidikanya ku rupfu rw'uyu mugabo ruravuga ko ngo uyu mugabo ibimenyetso bigaragaza ko yaba yiyahuye nta mugizi wa nabi wigeze umwica. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni. Aha ni mu karere ka Ruhango ndahazwi cyane nko mu kagari ka Rwoga. Aha ni mu ishyamba rya Nyabisindu ndi mu ntara ya Majyepfo. Bakoresha umuhanda Nyabugogo Gatsata bavuga ko bakomeje kubangamirwa n'insoresode zitagiraho ziba ziba ku muhanda. Ababazwi nk'abamarine ngo akenshi babatega mu masaha y'ijoro bakabambura utwabo ndetse bakanabakubita. Abaganiriye na BTN TV ibi nibyo bagarukagaho. Hari ikibazo cy'umutekano muke. Abamarine benshi bagomeje guhohotera abaturage bazinduka mu gitondo saa 9 bagiye. Kuko niho ibintu byose bituruka. Ni nabo abamarine bose babibereye. Dufite ni cyakiriya kirano. Yego ntago wahanyura saa 4 z'ijoro. Ntago menya aho abantu baturutse. Funga kaci nta kindi kintu gihari kindi. Ntago wahatambuka ngo uvuge ngo ufite tace ngo urayicyura ntago kirara kitwa rasta ako ngo gikunda kwita shitani nicyo cyazengereje abantu kirara gikatagura abantu. Bakomeza kandi bavuga ko mu gihe cy'ijoro nuwo bateze akagerageza gutabaza ngo nta muntu abona umutabara akaba ariho bahera basaba ko ngo umutekano wagakwiye gukazwa kuri iki kiraro kugira ngo uru rugomo rugenda ruhagaragara rwize insoresore ngo zibe zafatwa zibe zaryozwa ibi byaha ziba zikora. Yatuvuganira umutekano ukaba wose umunyarwanda akajya agenda neza nk'uko bisanzwe kuko bamari nkube jo nazuzutse saa 9 ngiye mu kazi ndi kumwe n'undi muntu tubana tugeze hari akukiraga dusanga abantu bahagaze n'inkoni tujyana abanyerori umukuha w'umuhari umukobwa waduciyeho ataye avuye nko mu kazi afite marete twega turakomeza tugeze ku kiraro hagati bo bari kuri kiraro cyapa kiri hari imbere baba baramwataza tuje nyuma dutabaye bari nk'abantu 10 bamwatatse baramukubita bamwambura amareti yari afite dutabaye natwe baratwirukankana n'amabuye ariko umutekano nawo harakukira rwose muri izi note zose nta mutekano sabe n'ubufasha n'ukongera imbaraga nta kindi kintu n'umutekano ubwo umutekano nawo ubukenewe. Umutekano muke uterwa n'uko abayobozi abashinzwe umutekano baza bakamaramo amasaha makeya bagahita bava mu muhanda bakagenda nabo bitengwa n'imbara ingera gutabara bamaramo amasaha make irondo ry'umutekano bararamo amasaha makeya bagahita bigendera nabo bamara kuvamo ibyo birarana byo bigahita biza kwataka abantu. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuvugizi w'umujyi wa Kigali gusa ntibyadukundira. Aba baturage batangaje bibasaba ko umutekano wagakwiye gukazwa ngo dore ko iyo bigeze mu masaha ari hejuru ya saa 6 z'ijoro ngo nta muntu n'umwe uba ugitambatamba muri aka gace. Ikindi kandi ngo n'irondo rikorera muri aka gace naryo ngo rigakora mu masaha ya kare ngo babone bumaze kwira cyane ngo rikigendera akaba ariho bahera basaba ko bagakwiye gutabarwa hakiri kare. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Njewe ikintu nasaba uriya mukecuru ni uko mwamushakira ahantu atura. Ngende kumusaba uyu mubyeyi Imana. Ndikumusabira kujya mu muhe pe mumushakire urugo. Ni impuru y'abaturage bo mu gacu k'umukecuru utishoboye witwa Nzabakurikiza Donatira atuyemo mu mudugudu wa Bubandu akagari ka Bukinanyana mu murenge wa Cyuve wa karere ka Musanze aho bamutabarizaga bavuga ko inzu yabagamo yasigaye yahanamye ku manga nyuma yaha bahafite imirima bagiye bahacukura itaka ryo kubumba amatafari maze bagenda basatira inzu y'uyu mukecuru birangira isigaye ku manegeka gusa ngo nyuma ubuyobozi bwamusabye kuyivamo maze we n'umwana we bacumbikirwa ku muturanyi gusa ngo babacumbikiye nawe akaba yarabamereye nabi nk'uko uyu mukecuru yari yabitangarije BTN TV. Hari hameze neza bahagize nyuma yuko hose hari amatongo hari amazu hose hari amazu none nagira nte ko na nyirinza mereye nabe kubera n'akana agahungu ka bucura ndi kumwe nako nabwo ari kunduka ngo bari kugira ngo wesiye ngo rikuzura. Abatuye muri aka gace nabo batangaga inkuru zabavuga ko nyuma y'inzu y'uyu mukecuru isizwe ku manegeka n'abacukura gitaka ryo kubumba nk'amatafari ngo uyu mukecuru abayeho mu buzima bubi bwo gusembera hakiyongeraho n'ubukene bukabije aho bamusabiraga ko yatabarwa kubakirwa maze akabona aho yikinga akareka gusembera.
njewe ikintu nasabura uyu mukecuru nuko mwamushakira ahantu atora abihifitiye imirima imirima yabo bayicukuzamo kugira ngo bishakire imibereho imbega bamushira mu manegeka bashaka kugira ngo imirima yabo biboneremo amafaranga bumbishagamo amatafari noneho rero abantu baragiye baracukura bacukuye noneho aba hejuru yabo ku musozi agomba gutedorera kubona yuko ari umukecuru ushaje agomba kubirinduka gatoya ugasanga agize ute abirinduse hepfo mu mubande njewe na uko namusabira nuko abayobozi bamwubakira inzu bakamuvuganira pe mukamuvuganira akabona inzoho kurara mugire ubuvugizi muzamuvugire azabona harara ubwo twabagezaga hiyi inkuru nta ruhande rw'ubuyobozi rwari rwabonetse ngo rugire icyo ruvuga ku kibazo cy'uyu mukecuru gusa kuri ubu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve Bwanakweri Musa mu butumwa bugufi yahaye umunyamakuru wa BTN TV yagize ati uwo mukecuru yabanje kugurisha ahantu yari atuye aza kugura ahamake navuga ko ari mu manegeka nyuma yo kubona ko ahatuye hazashyira ubuzima bwe mu kaga nk'ubuyobozi twafashe umwanzuro wo gushaka aho tumukodeshereza ubu ntihakiri bityo ibijyanye no kumwubakira nabyo byatekerezwaho gusa imbogamizi zihari ni uko nta kibanza afite ariko azakomeza kwitabwaho kugeza ahabonetse igisubizo kirambye murakoze abatuye muri aka gace kandi bashimangiraga ko uyu mukecuru asanzwe abayeho mu buzima bugoye kandi buciriritse bwo kutagira epfo na ruguru aho bamusabiraga ko yatabarwa mu buryo bwihuse mbese ni ukuvuga ngo ntagira aho yamena ifumbire nta nubwo agira n'aho yahinga utuboga iyo agize ikibazo cy'uburwayi ntagira umuturage umwitaho yakwicwa n'inzara Gaston Nirembere BTN TV.